Bayi ikaze mu kiganiro The Interview cyo kuri uyu munsi. Tugiye kuganira n'umuhanzi, no munyabugeni, ahimba imivugo, imikino, akayitoza. Amaze kumenyekana cyane by'umwihariko ko yahimbye akanatoza, akagira uruhare mu gushinga itorero Mashirika. Ni itorero rikora ubuhanzi mu mbyino ndetse no mu bugeni mu buryo butandukanye. Akaba rero azwi cyane ni Hope Azeda. Tujye kuganira nawe muri kiganiro, ese iyi nganzo ye ivahe, ibitekerezo bye bivahe, ibitekerezo by'ubuhanzi by'umwihariko agira bituruka hehe, kuva ku mukino wa mbere yakinnye ari mu buhungiro mu gihugu cy'Ubugande kugeza aje mu Rwanda atangira gukora ibikorwa byo gukina amakinamico ndetse no kuyahimba no kuyatoza. N'inzozi yahoranye, ese mu kuva mu bana 11 bo mu muryango w'iwabo bamwe barabaye abagiye cyane muri siyanse, kuki we yakoze ibingibi. Ibyo byose tugiye kubimubaza mu kiganiro The Interview, adufashe gusobanukirwa ariko agire n'inama agira ku bari mu rugendo nk'urwe uyu munsi. Murakoze gutwakira mu kiganiro. Murakoze namwe kudusura. Yego, mwatubwira muri make Hope Azeda ni muntu ki? Amazina nayo gusa nubwo ari abantu bamenyereye, watubwira muri make. Nitwa Hope Azeda, niyo mazina ngira. Abandi harabanyita Hope Azeda Semana ko ryari rya papa, ariko uburebye ryafatishije ni Hope Azeda. So nitwa Hope Azeda, nkaba ndi umuhanzi, ndi umwanditsi, nkaba n'umutoza w'umwitorero Mashirika, nkaba naranashinze itorero mu mwaka w'ibihumbi 2000 utangira aho ngaho. So nkaba ndi n'umutegura na kira gikorwa cyitwa Ubumuntu Arts Festival. Urebye nibyo nkora, ahandi ndi umuntu tu. Yego. No mubyeyi. Ndi umubyeyi, mfite abakobwa 2, ndashatse, mfite umugabo, mfite urugo, mfite n'ibi banga byose cyarimwe. Tubwire muri make ku buzima bwa Hope Azeda, ubwana bwe. Kuza ukunda ibi bintu, wakundaga byagenze gute, byabaga bimeze bite mu bwana bwawe, nibiki wibuka cyane? Mu bwana bwanjye nibukaga ndi gatoya ko navaga mu rugo kuko twari duturanye hafi n'urusengero, hanyuma nkajya muri urwo rusengero ndi gatoya nkajya kwitoza n'abo bantu. Rero papa niyago yabikunda kuko naye gatoya, wese akana k'imyaka 6-7 gahora gakururwa n'abantu bavugijije ingoma, aho hose habaga ibirori n'amaraga nahageze, kandi nkahagera nk'uwaje gukina, apana n'uwo batumye waje kureba. Surumva nibuka, kandi ariko ndi na muto nandikaga udupoem twicyana nyine tw'abana, kwa kundi mubyeyi akora akaza papa akakubuza gukora ikintu nkarakara, namwandikiraga agapoem nkakamuha, akamenya message yanjye icyo shaka kumubwira ko bitanshimishije, ugasanga turaganira mu mivugo yanjye ndimo gutegura. So niwe Hope. Ariko urebye Hope njyewe nkora ntabwo nari nzi ko ndi umuhanzi cyangwa nzaba n'umuhanzi, nibyegeze binjyamo kuko iwacu twese twakurikiye ibintu bya sciences. Bose usanga ari abaganga n'aba engineer, ninjye wafashe inzira yanjye njyenyine mu bana 11. Ntabwo pe byegeze binzamo kugeza igihe nagiye mu ishuri rya secondaire ryitwaga na Masagari College. Ariko iryo shuri ryafashaga abana kwishakisha mu impano, bakagwa environment, noneho icyo gihe ukishakisha mu impano. Aho niho natangiye kumenya ngo harimo Hope umuhanzi, ariko ubundi nabyo narinzi. Nguwo Hope rero wawe akiri muto. Icyo gihe mu bwana bwawe usibye kwibuka ko wajyaga wumva ahantu bavuze ukajyayo, aho ibyo bintu byo gukunda ahantu hari ibirori, mu buryo bundi bwa art ntuki tundi wibuka nk'utuntu wakoraga wenda abantu babibona bakakubwira ko ari akantu keza nyamara wabikoze wenda wowe utabitekereza? Nafataga, urabona intoke birabirere bivaho, so birabirere biva ku ntoki, narabifataga ngakora abana banje, narangiza ngashaka imyenda. Twari duturanye n'umuntu wadodaga hafi, ngamusaba ibintu by'ibyenda byacu, ngafata iyo myenda ngadodera abana banje, ugasanga mfite famille aho ngaho.
nabise amazina nabahaye imyuga nkavuga ni umuryango ariko ufite n'ibintu ukora ufite nyine ariko ari abana banjye imyenda myiza wabakoreye bambaye imyenda myiza nkabambika ku cyumweru nkabambika utwenda twiza cyane udukanzu tusa neza none akaba imyenda yo kwambara ku wa mbere ubwo nibyo nasanze ariko ikindi kintu nibuka cyane nakundaga ibintu bijyanye no gukora baking gukora imigati so mama yari umuganga so ya mikebe yashizemo imiti narayimusabaga noneho yayima imwe ikaba ari amabasi y'abana banje ariko imwe nkayitekeramo so bahoraga banyirukana ngo ne kujya mu gikoni banduje ibintu byose ngafata ya mikebe yanjye ngakora igikoni cyanje ngateka za kato ngateka ibintu byose ugasanga mfite urugo rwanjye so biranezeza cyane urakura niryari noneho wumvise koko utwo tuntu duto ariko noneho byageze igihe ukumva ko ari impano kandi igomba kuba developed byagenze bite ukuntu byagenze ni secondary nagiyemo kuko iri primaire nagiyemo ntabwo yatezaga imbere cyane ibintu bijyanye n'imyuga twaririmbaga muri korali yego ariko nabwo ugasanga niyandikishije kujya mu baskuti ahantu hose hari kuvuza ingoma hari apfa gutuma umuntu yirekura agakora ibindi bintu bitari imibare bitari bisanzwe narabikoraga ariko muri secondaire nibwo natangiye kumenya ngo muri nge harimo umubyinnyi muri nge harimo umuntu uzi kwandika amapoemu muri nge hari umuntu uzi kuririmba urimo kubera twakoraga amarushanwa ku ishuri ryacu ugasanga rero imivugo yanjye ni ya mbere no mu kubyina batwigishaga contemporary dance ugasanga ntabwo bingoye kubifata bahita banshyira muri noza muri groups amakarabu y'amashuri ishuri ryacu ryari rizwi cyane rero gutwara imikino y'ubuhanga kuri National Theatre Bugande kandi kugera ku ishuri ryacu byatwaraga amasaha menshi twari kure mu giturage ryari ishuri ry'umupadiri ariko abana baho hari ubushobozi yabahaga so ugasanga twasohotse nitwe turi mu mujyi Kampala twaje kuri National Theatre gukina ninde urimo hope so nakinye imyaka 6 yose muri secondary nakinaga kubyina mu marushanwa yose wasangaga nakoze ibintu niho natangiye kumenya ntabwo byamvunaga ngiye nakoraga ibintu gusa nkumva biramba bikoroheye ariko nubwo wasangaga babikora babiduhata kuko twabikoreraga n'amanota ntabwo cyari gupfa kwishimisha gusa ugasanga ngese amanota gusa ndabikunze kandi binamvuna korohera ni n'inzozi wari ufite kera kumwe umwana we yumva nzaba iki ngiki nzakora ibi ngibi byahoze bizamo mu mutwe ubwo ndi umwana inzozi nari ziko nzaba mwarimu kuko urabona yukora abahiro bawe n'abarimu ubona bahagarara imbere buri munsi bakwigisha ubona bazi ibintu byinshi cyane mu mutwe wawe so ndi umwana bawe ndi nkora nzaba nk'umwarimu nanjye mpagarara imbere y'abantu mbigisha ariko sinari ngo nzaba wa mwarimu utoza urumva so izo nzozi zo kuba umukinnyi ntabwo zegeze ziza njye numvaga kuba umwarimu cyangwa se kuba muganga ko nibyo nabonaga papa yari mwarimu mama yari umuganga so nahoraga muri izo umva ari kimwe muri ibyo maze kujya ni Bugande kwiga muri primaire mukuru wanjye antwaye nabaga mu bitaro so ugasanga kwa kundi ufite iminsi iri off ku ishuri tutagiyeyo njyewe ndasaba ibiraka muri farumasi ahandi bavanga amaserumu none yavanga nkabona mvanze amaserumu bayashize ku muntu ubuzima buragarutse nkumva ndishimye cyane nkumva biranshimishije kubona nakoze serumu bayikubita umuntu ahita ahembuka so there was something in me nashaka guhita nkora ikintu kigira impact buri gihe so gutangira gutekereza ubuhanzi nuko nageze nko muri secondary ya 3 bagatangira kutubwira ibintu tuzakora ku university ariko iwacu bashaka ko nkora ibintu bigaragara bifatika nko kuba umucamanza kuba muganga ababyeyi bawe bamenye ko ugiye kujya muri ibyo bintu bitumvikanaga nk'uko uri kubivuga babyakiriye gute ntabwo bageze banabyumva mu kuri kw'Imana papa we yumvaga ngo ari itorero najyagamo ndi mu biruhuko twaje nko kuruhuka cyangwa turi kuri university iri torero ryajyaga amahanga none akavuga ati ariko se umwana wanjye bira bintu nibikiga ngo ni bya drama ati buri gihe abahora mu birera agenda so kasanga bimuteye isoni pe nashaka n'umubaza ngo kagakobwa kawe kiga ibiki kuko abandi yabivugaga afite confidence
uyu nguyu ariga ibi ariga engineer ariga ibi ariga ariko njyewe bavuga ngo uriya yiga ibintu bya za drama. Yego ntago babyumvaga. Wumvaga umeze gute kumva ko ibintu ukora nta muntu uri kubyumvira neza kandi wowe ubyumva? Mukuri wabonaga reward yazaga igihe bagwa mwakoze nk'umukino cyangwa bagaragaye nko kuri televiziyo ukagenda ahantu hose baguhamagara izina ukumva uti bya bintu none abantu barabikunda. None kubona abantu bakunda ibintu nkora nkabona hari bakeya batabyumva, avuze n'ibyo byose igihe kizaza babyumve. Kandi cyaraje koko kuko narakoze nagarutse mu Rwanda nkora umukino witwa Amashyiga ya Sehutsitwa wari ku maradiyo hose n'amateleviziyo, aho ngo papa mubaza ngo umukobwa wakora iki atari hari none agajya avuga ati dore uriya ni umukobwa wanjye. Ubwo rero urumva yes ni mindset yarakeneye igihe kubyumva yuko atari ibintu byo kuhora ngo uri se gihobe mu muhanda, ari ibintu ari umwuga umuntu ajya mu ishuri akiga. Uwo mukino unagarutseho Sehutsitwa no kubivuga ntago byoroha. Ni umukino tubwire ku mateka yabyo. Uwo mukino n'icyo gihe uwo mukino urabona nari kuri university, so turafurangiza kwa kundi university ugomba kwandika igitabo Makerere University. Urabona kwa kundi ugomba kwandika igitabo cyangwa thesis. So kubera nari na specializingaga muri drama nagombaga kwandika umukino, ariko icyo gihe nandikaga mu 9 na 7 gutyo hari harabaye amateka mu Rwanda, kandi umuryango wanjye nabonaga somehow nawo warabaye part of it. Noneho nje ndagenda mbaza mwarimu wanjye ndavuga nje ndashaka kwandika ku Rwanda, ati suzakuraho information. Ndavuga nizajya mbaza papa ibyazi ambwira ibyo noneho nanjye mbyandike. Ati kubera iki se? Ndavuga nje ndumva ari cyo kintu ushaka kwandika, bamuruhushya noneho nandika ku Rwanda. Ariko narwanditseho gute? Nanditse ibintu numvaga ku maradiyo, kuko urabona nje nakora ndi muto nabwo narizi ko ndi n'impunzi. Ariko igiye ukura ukamubona abantu batangiye kukubwira uzasubira iwanyu ryari dore bwa bunyarwanda buriye nahabuza kibaza se ibi niki. Noneho nyuma y'intambara nkajya nibaza se niki cyatubayo kugira ngo niba abantu tuvuga ururimi rumwe kuki turwana? Simbyumve pe, sinabyumvaga. None ajya kumva ngo hari abahutu hari abatutsi hari abatwa, ndavuga se ibyo se birahagije ko Bugande hari ubwoko 20 ko ntarumva ngo bwa so it was not ngabona ni nkaho abana bavindimwe batatu barimo kugena ikibazo. Icyo kibazo noneho ngewe mfata ya mazina Hutu Tutsi twanja ndankuraho Hutu Tutsi twankora Hutsitwa. None papa yitwaga Semana, ndavuga ariko nduva Hutsitwa bitari kuza neza, reka nongere hose mfata seri ya papa urumva ndakoresha ikinyarwanda kinyagi so nkora Sehutsitwa. Noneho Amashyiga byari kuri story ngo hariho umusaza yashatse gutekera inkono abana be, agenda ashaka amashyiga 3 ayasiga ututa arayasigasira kugira ngo atekere aba bana be. Ariko cyaje gutera agahindo uyu musaza buri shiga ryashakaga gushyigikira ya nkono n'irindi ritindi boya ningiye n'irindi ritoya ningiye cyose rishaka kuba hejuru, buri rishaka kuba hejuru. Noneho ya nkono itipa, noneho message mu mukino ari ngo kugira ngo inkono igume imeze gutya ikeneye imbaraga za mashyiga. So that ni uwo mukino nuko wari umeze, so wari ubazemo dance, music and drama. So niwo mukino wanje wa mbere hano. Niyo papa yavuga ati hari wa mukino witwa guteho kubusubiramo bikaba ikibazo. Uwo mukino wabukiniye bwa mbere hehe? Nawukiniye kuri St Paul. Naje hano mu Rwanda njya kuri Orenfort, nuko twari baraje icyo gihe ari kuyitanga muri university. Wabonye amanota meza cyane nabonye A++, nabonye A iriho imisaraba 3. Ubwo kuvuga ngo I was in the top grade, it was one of the top plays. So noneho ngaruka mu Rwanda njya kuri Orenfort, ndabwira ndashaka ko mumfasha guhindura umukino mu Kinyarwanda ko bari wanditse mu Cyongereza. So njya muri mbona akazi hari muri section y'ikinamico bandi bakinamico cya radio, ntangira kwimenyereza hano ibintu bimeze bite ku Kinyarwanda cyanjye cyari 0. Naho nahereye pe banshakira abantu batsura duhemba ngayine ndabarahi sifite naho kubatoreza ahubwo. Kucyumvise ushaka kubizana kuza mu Rwanda ugakina umukino mu Rwanda? Kubera ari igihe icyo gihe hariho director wa Orenfort yitwaga ngira ngo Shabani Rutayisire,
yabonye ndimo gukina i Bugande kuri National Theatre, hari umukino witwaga Radio Mambo Bado, narimo gukina nk'umu DJ w'umunyarwanda, navagaga ibinyarwanda n'ibigande n'ibyongereza ngo ndi umu DJ. So ni umukino wari witwaga ngo ni radio, ariko radio live kuri stage. So none barazarambaza ati ariko nushije uvuga ikinyarwanda, uri umunyarwanda? Ni kabisa ndi umunyarwanda. Ati se bazaje ugakora ibintu mu Rwanda, ni se nzahera hehe? Nta nshuti mfite, na kinyarwanda ni cyanjye wapi, nta muntu uzi. Ati we nuza nurangiza amashuri yawe uzaza ukomange kuri biro yanjye uzatangira. Nuko ama connections, uko yabimbwiye nuko naje nafashe ya script ndaza koko ugiye kuza ugiye guhaguruka ukareba koko nta muntu uzi, nta usibye iyo biro ugenda ubaza ngo kanaka, umva ufite icyizere ko biri bukunde kubera iki? Icyizere cyo confidence yo muri secondary nigiyemo ni ikintu cya mbere bakwigisha. Barakwigisha, twari dufite notion, twari dufite motto ngo knock always on the right door. Nuje mu mapanyapanya, niba ari ruya muryango ushaka genda direct ukomange kuri uwo muryango, usuhuza umuntu urimo umubwira ikikuzanye. Nuko batwigishije 6 years. Wajyaga no muri office headmaster agashaka kukubonamo iyo confidence, kandi kenshi wajyaga yititira umeze ukuntu ukavuga uti good morning father, I am here, I'm this is. Bari barabitwigishije. So ko yari yamaye icyizere, yamaye karibu, none umuryango nagombaga kubushakisha uri hehe, uri kuri address. Ugiye kuva mu rugo ukabwira umubyeyi uti rero ndagiye, utaza aho ugiye, byari bimeze gute? Ubwo rero naraje, ababyeyi banje bari bari za Mutara, noneho narinuye na musaza wanje hano za Kimirongo. Ndambwira rero ndashaka lift. Ati se lift yahe? Nuramara kabiri mu Rwanda urashaka lift? Ndashaka lift ntware kuri ahantu hitwa Renfort. Ati Renfort ugiye gukora iki? Ndashaka gutangira theatre. Ati warasaza, tereka nkubwirere fata inzira usubire i Bugande, hano se nta n'amatheatre mbabona, nta ibinyarwanda byawe nta kigenda. Ndavuga sasa njyewe ntwara mfiteyo gahunda. Hari umuntu witwa Shabani yarambwiye ngo nzaze nkomange ku muryango we azama abantu dukorana. Arantwara jugujugujugu atabyumva neza, akuva nyine ni kagashiki ke karimo kwisarira tu. Arantwara se ngufate ryari nabimenyeshwa n'iki se niba nahari cyo gihe na mobile na telefone zo zigendwa nazari zihari. Ndavuga ni njyewe nindangiza ndashakisha telefone ngo hamagare mu rugo muze kumfata. So ndajya aho ngaho nshakisha Shabani, bibirago byari bigoye. Bakamubwira ati hari umuntu waje, ngo se ninde? Baramubwira bati ni Hope noneho uyibuka ko yageze kumbona i Bugande nyine. Nuko ninjiye muri biro ni sasa boss nahageze ndi hano nje gutangira theatre. Nuko natangiye. Uratangira umukino wa mbere urawubabwira, bahise babyumva, bumvise babaye babwiraga incamake y'umukino bakawumva, ariko titire ikababera ikibazo. Ngo se hutitwa ni ikinyarwanda, no kubisubiramo bwabyo. Se hutitwa ngaruka amashiga ni ikinyarwanda, bati ni se hutitwa, bati oya ntabwo ibyo ari ikinyarwanda. Nabyo byose birari ukuntu byumvikana. Nera ako kantu kabaderanje mu mutwe niko keza muri publicity. Buri muntu wese azajya ashaka kumenya ni bya bintu bivuze iki, kandi nuko byabaye. Kuko dukora publicity wo mukino abantu bose barahagaraga gusoma iryo zina ku muhanda, umuntu ukabona umuntu araparitse arimo kuri atitire. Bwakeye sare zuzuye baje kureba uwo mukino. So mu buhanzi tugira, iyo uzanye igitekerezo ukabona gifite resistance, iyo aba ari impamvu ibiri sign yuko hari gap, hari impamvu ugomba to intervene. Yes, ariko iyo biri karibu, it is anyone's story, nta challenge irimo. Yes. Haje igitekerezo cy'amashirika, ngira ngo ni nyuma y'uwo mukino ubonye ko bishoboka, ugira inzozi zo gukomeza gushaka gushyiramo imbaraga, utangira n'ubundi n'abantu muri abo ngabo mwari muri kumwe. Wumvaga bimeze gute? Kuki wumva gushira niki cyagusunika gukumva buri gihe ushaka gutera indi ntambwe? Nari naje mfite a mission was kugira ngo, kuko ndi kuri university nari mfite yandoto ndashaka kuzatangiza company nanjye mbe n'umutoza ngitoze imikino igihindura imyumvire y'abantu muri society. So hari icyo kintu ngo nje gutoza uyu mukino, ariko nari mfite gahunda niturangiza gukina umukino nzafata amavarisi yanjye agasubira i Bugande. Ariko siko byabaye ubwo. Ariko noneho hari ikintu njyewe nkunda guhura n'abantu, cyane cyane urubyiruko iyo muye narwo nkarutoza, ari byishimo n'imbaraga runzanira.
so icyo gihe nahuye n'urubyiruko nka 20 gutyo ariko harimo n'abakuru none benshi bakansaba amafaranga babwirika mbabwiza ukuri nibwo nyarangiza university singiye kwabisha bunegereje nari mfite ngo nanjye nayi batse amaherezo y'ibi bintu ariko mwebwe mwabaye katwandike proposal dushaka aba sponsors uyu mukino nugera kure twese tuzagera kure ariko ni igitekerezo cyiza kugira ngo ibyabaye mu Rwanda nibizongere ubwo rero bamwe baragenda batiye abantu abagande n'abateka mutwe batari ari umugore umuteka mutwe ubwo rero barwe baragera ariko bamwe barasigaye na n'ubu turacyari kamwe ariko abo basigaye numva nabatozaga nk'ishuri ebyiri mu cyumweru tukajya hari igiti cyari imbere ya Rainfall tukajya munsi y'icyo giti tukitoza abantu bacaho batari ko ari abantu babasaza kugeza n'uyu munsi hano bavuga ngo ni mashirika abandi basimbagurika byatubereye brand ariko mwakoreraga munsi y'igitari ya Rainfall hanze ku muhanda tukazama tugakora amasiporo tugatana nese ko nta sare twari dufite ntabwo nari ko batwara mu rugo rwa musaza wanjye ariko pole tugenda dushakisha sare njya ku Bafaransa barambwira ngo yango ntabwo sare yacu ikora irafunze ngo iracyari muri renovation bikambera urujijo ngabona nta uhinga nta utera aho bari muri renovation iteye gute ndagenda jugujugu njya kuri St Paul mu babikira ina ariko mfite umukino mwo kabya mwambare tukazawukinira hano bati sawa tumaze kubona location ndagenda no kuri Burarirwa kuko ubundi niko twabikoraga ibugande wandikaga project ugashakisha na sponsors ukayi marketing so I was using also my marketing skills ndagenda ndababwira nifite umukino witwa Amashyiga ya se aha ngo none bijyanye n'uruganda n'inzoga yitwa Gahuza Miryango ni kabisa tuzapromotinga Gahuza Miryango niduhuze imiryango ubwo nyine dufatanya na brand yabo baduha miliyoni 2 n'igice this was like in 2000 that was a lot noneho dukoresha n'amatike kwinjira byari 2,500 that was a lot sare yahoraga yuzuye yo kuri St Paul yari ipakiye baje kureba uwo mukino abantu barawukunda singiye kubesha nuko amashirika yatangiye abo babantu mugenda noneho muvuga turi hamwe ariko urabona iyo umuntu yakwizeye ukabona none dutangira kuba nka family ndivuga babana ndabasiga gute ngo ngiye kwigira mu biraka ibugande ko bari bamere nabi nabaga mfite ibiraka ibugande pe ndavuga yase nabasiga nanga kubasiga rero none turagenda gutyo tukira aho ngaho abanyamakuru batangira gushakisha wa muntu witwa Hope Azeda Semana none bakaza bagira ngo Hope Azeda Semana ni umusaza w'umugabo ufite imvi bangeraho bagasanga umuntu uraho ngaho noneho bizaniramo another idea ndavuga ni hari imyumvire hano yo kumva umwana w'umutegarugori ataba anything so twakoze umukino none icyo gihe nahise nkora umukino witwa Barriere za Maria kumva Maria ari wa muntu wo mu gikoni Maria ari wa muntu ari material yo gukorikira yo gusho sosi y'umutungo w'umubyeyi Maria there's no one like twebwe nko mu ishuri ryacu twaranje turi abakobwa benshi batoza bandika and it was normal why is it that abantu baransanga bakavuga ngo bababwira uti ndi Hope bakavuga bati Hope turashaka Hope wandika Amashyiga Sema navuga ni njyewe Hope Azeda Sema so it was really nice so dusora undi mukino witwa Barriere za Maria tukiwusohora gutya UNFPA ihita ubufata ubwo nuba tubona contract y'amezi nkane nuko amashirika yatangiye nitwegeze dusubira inyuma kugeza n'uyu munsi iki cyajyaga ugeraho ukumva wajya nko kuryama umunsi wagenze nabi wakomanze ahantu bakanga gukingura ukumva ugiye nko gucika intege ni ibiki byajyaga biguca intege ikintu cyacaga intege cyane hari ikintu cya mindset icyo gihe ntabwo nacyumvaga neza ntabwo abantu batumva ibintu dukora buri gihe ugomba kubasobanurira uterega ibintu ni seri ibintu ni profession ibintu najya no muri university kubyigereka ngo se ibyo barabyigada noneho ikintu cyagufrustratingaga no kuvuga ngo abantu bashaka ngo bakorere umukino runaka wabaha budget na proposal n'uburyo bizakorwa utunza nyene y'ukwezi kumwe nibura utegura ngo reka da ubukwe bwanje ni next week ndavuga rero ujya mu batorero so ugasanga baratubaza bati kuki muri gusaba amafaranga menshi kandi twabasabye umukino w'iminota mike ariko ndavuga ni reba inzira tuba twafashe so byo nyine kumva ngo production wakoze barayiha agaciro ka traditional dance
itorero rije rikakubyinira ibintu babyinye last week in my wedding barazabyina in your wedding, na creativity, na kintu kiri customized to the situation. Because buri gihe we have to always like reason tukabisobanura, ugasanga baraduhenda cyane kandi mugafata igihe kinini cyo kubyigisha ariko uragura imyenda iri authentic. Niba ari imyenda twambaye mu mashiga se turimo abacamanza n'ibiki n'abasirikare, ntabwo ari wambara muri barriere za Maria none ni wa mukobwa n'ibindi. It's a different story. So every different story has its own budget and its own vision. So ariko singiye kubesha, nyuma y'imyaka 18 turi muri ibi bintu, ubu ngubu umuntu ajya kuzana ati bariya ati n'ubu udafite ibyumweru 3 cyangwa ufite ukwezi wikwirirwa ujyayo, n'ubu udafite budget wikwirirwa, because they know we deliver and it's professional. Kandi twari twiyemeje nka company yuko uyu waba umwuga wagurira abahanzi umugati. So dufite abakinnyi hano bari full time, nk'ubu bari za Rurindo barimo barakina. So ntabwo wazana ubuzima bw'umuntu umugore ufite abana n'iki ngo umuhembe ubusa. Hari abandi bantu n'uyu munsi usanga bafite inzozi zo gukora ibintu n'abantu batumva hanze aha bitarumvikana. Hari ibyo u Rwanda ruri kwinjiramo bishya bitahoze mu muco w'abanyarwanda, ugasanga n'abana bakiri bato nko ku myaka yawe bitangiye, ariko bakabona koko hari ibintu bimuca intege. Uwo muntu uri muri situation cyangwa ahantu wari uri icyo gihe, nicyo bamubwira uyu munsi? Ntabwo tukiri mu 1990 nk'icyo gihe. Icyo namubwira uyu munsi ni ukumenya nta kintu kidaca intege. Anything. Ari n'umudokita ugiye ukamubona none aha mu bitaro buri munsi acika intege. Ariko burya icyo nababwira ni uko Imana iturema nka masterpiece nzi uko turi kiremwa cy'Imana gifite kiruta ibindi, gifite ubushobozi. So ubwo bushobozi Imana yaduhaye buri unique, niho ingufu zacu zakabaye anchor, like ni nyingi ya our dreams, because there's something unique. Yes. So our strength, our imbaraga dufite muri twe cyangwa zirahari kuko Imana yaraziguhaye. Ntabwo Imana yakuremye ngo uze hano, ari purpose ubufite. So iyo uzikuyemo ukavuga uti what is my strength, ariko not hope strength, my strength, what is my story, what's my purpose, ukagenda muri iyo passion ukinvestingamo ikikurimo, n'icyo urimo, n'icyo ukora kitakugwa, n'icyo ukora kikakuzanira ibyishimo, n'icyo ukora ukumva nikikuvunye, n'icyo ukora ukumva kikurimo. Yes, ubaye nka battery baye recharged, ubaye nka ya telefone wongeyemo umuriro, n'iki kintu ukora ukumva kikongeyemo izo ngufu, ukabikora wishimye. kandi kirahari pe, buri muntu aba afite impano, nta muntu utagira impano. Si umaze kuzivumbura nizusigasira ukazongeraho layers za professionalism, ukagenda uzongeramo amavitamine, amasomo, ukazikorera upgrade. Nk'ubwo amafaranga y'abatari kuboneka ubu ngubu cyangwa ibyo yifuza ngo ahitagerayo, kuko ibyo nabyo bimuca intege kuba uyu munsi atari guhita agera ahantu ashaka kugera. Ariko ntekereza patience pays sometimes, kuko ikibazo ngiye mbona abana batoya bafite ubu ngubu ni ikintu cyitwa ngo quick fame, kwihutira kuba abasitari cyangwa kugerayo. Kuri kw'Imana mu rugendo rwanjye rwose nabaye na n'uyu negeze hari igihe njya ngo rega hope umusitari kare na nicyo ndakora, I've not done anything. So iyo quick fame, quick guhita umusitari, ushaka ko byihuta cyane, ushaka amapanya, na it doesn't work. Inzira nyayo iravuna, ariko na kintu kivuna kita paying back, na muntu utaravunitse. So no kugira ngo nawe bakubyare na nyoko yaravunitse, but you are a gift to the world and this world is a gift back to you. So what kind of gift are you giving back? Yego, u Rwanda uyu munsi turi kwinjira mu kwibuka imyaka 25, unatangira umenya yuko hari impano ikurimo, wahereye ku mateka y'u Rwanda, amateka ya jenoside y'abanyarwanda yakorewe abatutsi mu 1994. Ubyumva ute uyu munsi turi kwibuka imyaka 25, uri kubona aho u Rwanda rugeze? Icyo gihe uza mu Rwanda urabona ukuntu ibintu byari bimeze, kuba uyu munsi turi kwibuka imyaka 25 ishize, wumva bikubwiye iki? Hari ikintu kinini bimbwira, ni ukuvuga ngo buri mwaka ngiye ngubona nk'inkingi y'ubumuntu.
so nizo ni inkingi 25 z'ubumuntu dufite kuko buri mwaka wacagaho hari temu twazirikanaga nk'abanyarwanda hakaza indi temu hakaza every year kugeza igihe byabaye 25 so ndabona dufite inkingi 25 none nkibaza niki turimo gukora uwo murage what are we doing as Rwanda as a country as a generation kuko uyu mwaka dufite generation nshasha yavutse ifite imyaka 25 cyangwa se 30 no kuganisha hasi bategeze bamenya amateka yacu they were not there they are not part of it but they are part of this journey twita ngo babizi ni Rwanda rwejo ushaka ruteye what is the Rwanda you want so iyo bajije aba urubyiruko rwa generation 25 what is the Rwanda you want yishushanyirize gusa mu indirimbo cyangwa se mu muvugo cyangwa se mu gishushanyo mu bugeni whatever what is the Rwanda you want ariko kumenya kugira ngo umenye aho ujya ugomba kumenya aho wavuye so, do you know your past well so usanga kenshi bamwe barabaye disconnected batibuka batitaye ku mateka batitayeho bavuga bati ibyo ni ibyabariye ese kuki hari n'ababazwa bakavuga ariko se abantu bagiye kwicana kumera you know they are like niba tourist niba barije muri Visit Rwanda so this happened why nago babyumva nibabizi kubera iki kuko badashaka kumenya ko urabona amarorerwa yabaye mu Rwanda ni ikintu gisiga ibibazo byinshi questions a million questions nuko nabyita natwe tutafitiye igisubizo kuko ni ya situation bubagwa mu mateka ngo ni ahandi situation ubumuntu buva mu muntu agakora amarererwa udashobora gusobanura nakuntu wasobanura umuntu ufite imyaka 30 akica uruhinje rutarudwanavuka you can't like nago bisobanura no tubaza uwo mugabo yari yabaye iki uramusubiza gute it's complicated it's a complicated situation kuba uru rubyiruko rero utaza ayo mateka ni kibazo cyabereye uko ubibona kuba batayazi nuko aho nje ikibazo nyibonera nuko there is not enough answers to answer genocide no mu bayahudi hari ibyo batari basubiza ibibazo aba bana bafite ntago bifite ibisubizo bihagije it's difficult kuko natwe turakibazamo what happened habaye iki ngo my friend chases me I chase my friend what's that okay ni ideology fine but can ideology ibyuka umunsi umwe avuge ngo umupapa yagiye kwica umwana kuko avanze amaraso it doesn't make sense. It doesn't make sense. So it's just because ni nature ya history dufite igira nabyita mu cyongereza wamfasha nabyita ngo the past haunts the future that may last. Nukuvuga ngo to haunt the future ufite ibibazo urazinga ariko na future dafite ibisubizo. Ariko it's also nice to know ngo hariho situation zimeze gutyo. Noneho niki twakora nk'urubyiruko kugira ngo nibizasubire. Okay, you don't have an answer, fine, but it happened. But how do we move on? Ariko se noneho turebe muri ayo mateka 25 imyaka 25 ishize. Ni ibiki ibintu bizima, ni umurage ni ibiki birimo twafata nka vitamine twakoresha to be hunters of goodness. Kugira neza ngo dutere imbuto zineza, dutere imbuto z'amahoro, dutere imbuto z'amajyambere. Ni iki twakura muri ya myaka 25 igihugu kimaze gisanasana so what can we pick so noneho pendabizi no ufite wenda biracyari mu mishinga ntago birajya hanze ariko ibyo byose hari ikintu uri gutegura muri bijyanye n'ubuhanzi bwawe kuri iyi anniversaire ya 25 watusangizaho so turimo turategura again umukino witwa G25 Generation 25 ni umukino urimo urubyiruko rwo muri iyo period ni umukino urubyiruko rwavutse mu circumstances zitandukanye hari urubyiruko rwavutse bakaba bibaza senge ndinde batazi amateka yabo exactly cyangwa se nibwo akinayamenya baranayamuhisha ariko nibwo akivumbura ati papa wanje bavuze yuko yapfiriye Kongo kumbe aracyariho ari guhunga kuki mutambye se ngo papa aracyahari you know kugenda bamenya amateka yawe kuzagurigena bamenya amateka undi akavuga ati kuki mama yashize mu harya orphanage niki mu kigo cy'imfubyi kandi nari imfubyi mfite mama ariko ugasanga ni wa mama wafashwe ku ngufu ushaka kwikuraho
so ugasanga noneho harimo na character y'umukobwa umwe nyina yagerageje kumwica amuhaye ubutwa bw'imbeba kugira ngo apfe. So hari abana bamwe basurvivinze nuza kwicwa na ba nyina ibintu bitandukanye. none akavuga ati nje mama ukuntu yandeze uyu munsi yaramoberaga ejo akandi rwa rukundo rukavamo urwango kwa guhobera kukavamo strangling. So you see that through these kind of forces, so ukibaza se nje ndi victim am I a child killer, who am I? So the questions barimo kuzamura ni questions zijyanye na identity zitwa ngo kwimenya nje ndindi muri ayo mateka y'u Rwanda nje ndi noneho naho yamenye ugasanga nari comfortable to tell these stories. But at the end of the day it's our generation, we need these conversations kugira ngo tubone ukuntu dutera imbere. G25 rero ni ibyo irimo gutegura umukino tuzakora kuri tariki 12 zo kwa kane ku Rwibutso. Tuzakirira abandi G25 z'igihumbi ariko namwe muratumiwe. Ariko twebwe nk'amashirika kenshi tuba tureba gaps ziri mu society, niyo twaganisha ni kiye kiganiro dukeneye to facilitate using card, kuko buriya art ubuhanzi dukora ni nk'urufunguzo. Iyo ukinye ubufunguye umuntu kuvuga umutima hari ahantu umufata akavuga atereka tuganire kuri iki kibazo runaka, because we need this conversation. Who are we have a million questions. Ese mwatubwiye ukuri cyangwa nakuri mwatubwiye? Kuki wahisemo kwibanda ku rubyiruko? Kubera niza mu Rwanda nizana umukino w'amashyiga ya Sewutsitwa nakoranaga n'abantu bakuze ngasanga turatinda cyane mu maka z'ibyabaye kurusha gushakisha ibisubizo byo gutera imbere. Noneho mu gushaka ibyo ngasanga urubyiruko ntabwo bibaza ibyo bibazo. Urubyiruko turahura ewana ni nk'abakinnyi b'umupira. What is our goal today? Turakubita amasho, you know, it's like forward. Noneho ugasanga abantu bakuru we are experts of the past. Use nkabona se ewana urimo urashaka ugenda ariko baragukurura akagura inyuma, watera intambwe byo akagukurura akagura inyuma, akaba nabo wabwiraga babikurusha. Exactly, you see. Kandi nje nkagira technique ariko sinzi amateka ya Hope na se yamuhaga gusa. Noneho ikindi neza kugenda ku mugani w'Abanyarwanda ngo igiti kigororwa kikiri gito. That thing for me, that proverb is my working proverb. If we are to change society, let's start with the young. Niba dushaka guhindura abo tubana nabo duhere ku bakiri bato. Exactly. So to be honest, that's my main motivation, and I love it because iyo uteye imbuto abana bakiri batoya cya giti gikura, kuko iyo cyagoramye mwoka byana kuzagera ngo gikosore ni ibibazo. Cyane muri urwo rubyiruko habamo abakobwa benshi. Ubona gute uyu munsi urubyiruko ariko cyane umukobwa w'umunyarwandakazi mu myaka dufati iyo ngiyo ya G25 cyangwa bari mu myaka 25, ubabona gute iyo ugenda hanze wenda usibye abo mukorana? Je abakobwa mbabona singiye kubera generation 25 ngenda bana they are like aliens. Buri kanya urakora nawe ugashaka kumwiga kurushaho. They are very fast, good. So attention span yabo is very short. So you dahise uganisha ku ntego umutwe wabagiye hanze. So ibitekerezo bye biguma ku kintu kimwe. Exactly. Umubwira iki wafungura umuryango indi tati kaba yafunguye. So they are very fast, I think. Kuko urabona n'igihe njye turimo kwakoresha na interview ngo bakine njye narumiwe capacity, they came as fighters. They are like, we don't care, I'm going to fight for my part in this production. Bafite intego n'inyota. Nabazi wamubwira tuzi kuririmba ndabizi, uzi kubyina ndabizi, uzi gukina ndabizi, dutangira n'iki kuririmba akiroha hariya akakora. So your confidence was really amazing. So bafite energy dukeneye we as mentors, kwiha inzira, kwiha vision, ariko energy irahari. Yes. Byaba ari byo wenda bituma uko kwihuta ukurikije uko bibona ukuba bihuta no mu bintu byinshi. Uyu munsi usanga abantu bakuru bamwe bari kuvuga bati barajya mu biyobyabwenge n'ibirara. Uko kwihuta iyo abuze umwereka nibwo ahita ajya mu byo abonye aho hafi. Erega ubucoze dufite n'urubyiruko urw'uyu munsi, technology nayo yabaye part of our family. So uko dufite family mu rugo yacu y'umugore n'umugabo n'abana babiri, wa mwana afite indi famille muri the clouds.
so afite family iri hano afite n'indi twara muri telefone so exactly so iyi family iri hano kenshi ni mu umurongo agenderaho ni nayo namwumva so hari project twakoze hano Can You Hear Me Now ariko yari ijyanye n'ikibazo cya mental health cyo guhungabana ku mutwe ubuzima bwo mu mutwe bijyanye na social media aho niho nje nagiriye ubwoba ni dufite epidemic dufite icyorezo cy'ubuzima bwo mu mutwe mu bana exactly kandi iyo utamwumvishe ukamutwara muri amashuri n'iki na delivering ashakisha solutions muri ya family yindi afite utazapfa unamenye kuko n'amakode agera binago yafite kandi ari hano physically but she's absent so kavuga uti how do we link these two families? There's this family in technology and this, you know, so dusanga hari epidemic kandi mu buryo mu mashika dushaka kuzirikana nabyo tugafatisha n'inzego zitandukanye kuko itamwumvishije iyi family muha advice yo gufata icyo byabwenge runaka noneho nibiyo byabwenge bifite grades bifite upgrades hari byimeze hari byameze gutya ugasanga umuntu mwana they are completely disconnected and derailed. Hari hakwiye gukorwa iki niba ari umubyeyi niba ari leta urabona icyo ntekereza cyakagombye kuba gihari umuco wacu ntabwo ujye dutwara mu biganiro nk'ibyo. We need to start having the right conversations. Urabona uyu mwana agiye kwishura ikintu cya mbere isa mubaza niki mwarimu yaje wize gute namaze ese wiri gute ese wari iki uyu munsi like another life. So they're constantly there being ababyeyi turi nk'abapolisi we are just questioning byageze gute kuki aya manota turi manota turi mu biki but how about their life? So niyo mpamvu iyo project yacu twayitaga Can You Hear Me Now ese uri kunega amatwi you're not listening to me. Nabo nibahabwa umwanya no ugatangira abana batangiye kuba dehumanized by their own parents aramwita cyana kitacyumva cyana kizana amanota cyana kabambura ubumuntu exactly so they become like robots on the street. No kuba robot nawe akinjiramo kabiyo byabwenge ugasanga dufite some moving something on the street. But that some moving something is called Jean somebody. Byazagenda bite nibikomeza gutya nihatagira igihinduka breakdown kuko icyo gihe urabona society kugira ngo ihagarare ikomere family ni itangire ku ngufu za family none umuryango uri dysfunctional utabonye exactly if a family is not functioning ntabwo society are functioning ntibishoboka kuko society kozwe na ya miryango. So imiryango ngenda bona dukureho zanzitizi z'umuco ngo hari ibiganiro runaka tugomba kugerana n'abana ariko let's talk about it kandi numenya ngo umwana wawe ari ku rumogi don't like condemn them have a conversation umubwire uti I have a problem ni n'ikibazo nk'ibindi ni nk'uburwayi nka malaria ubiganiye nk'uburwayi nka malaria bye kuba ngo ni bwa burwayi ugiye kumufundisha kuri polisi n'umufundisha kuri polisi azaba noneho yagize networks zindi zimuha ibindi. So have a conversation, don't treat it like it's not the first time kuko nanze ko tuganira kuri SIDA. Why can't we talk about issues to do with the mental health like tukabyakira ukamenya ngo umwana afite ikibazo let's talk about it, let's look for help, let's have a conversation. Niki gituma ngo ugere kuri urwego runaka umva ushaka cyacyo ko baba addicted akumva n'umubiri urarwaye ariko gacera ariko yangoye cyaciyo byabwenge at that point it's a medical emergency ariko ababyeyi ntabwo babyakira ugasanga aratinya no kubwira ababyeyi bagenzi be ngo afite umwana ufite ikibazo mu rugo. No, you have to talk about it, byakire vuga uti let's look for help, look for psychiatrists, look for therapy people, help your daughter kuko arakubwiye ati umwana wanjye yari ufite ubwenge umwana wanjye yabagwa mbere mu mibare basigaye yes it's geniuses. None se naguze ngo behind every evil there's a genius. Uyu munsi ufite abana b'abakobwa ibyo byose mu burere bwabo hari ikintu wabonye ugahita uvuga uti burya twari dukwiye kubaha ba mama cyangwa umubyeyi ni umuntu ukomeye kubera ko icyo gihe ntabwo wari kubitekereza uri umwana ariko ubu ngubu ufite abana noneho uri kubarera ukabona ko koko hari ikintu umubyeyi yavuze kinini nk'uko uri kubivuga kuganira n'abana. Hari nka experience waba ufite kuri ibyo bintu mu burere bw'umwana noneho ubirimo na mbere manika amaboko ngavuga ni mwaka byare mujye mufata umumama ahore mu kirere mu ndege mumuterura
ni igihe narimo kubyara ubwiriza bwanjye navuze ntibishoboka gute umuntu kubabara gutya kuko pain igeraho ukayimenyera ikaba part of you ariko yo between life and death your life is between ubuzima n'urupfu wa mugore ahora ari life between life and death first born life and death second born life and death third born iyo persistence ariko nakava yakunda n'ababana it's a miracle so njyewe iyo experience nabuyemo kuva icyo gihe nabwiye mama wanjye nagiye n'umugore n'umubumuri ariko that was one experience because they endure so much pain to carry these kids ari na posting ejo bundi hanavugaga ngiye kwigaruka ku munsi w'abagore uri kuvuga amezi 9 bifata umumama ariko agakomeza n'ubundi bifata amezi 9 ngo umugore aterura uyu mwana bigafata imyaka 20 kugira ngo amureremo umugabo ariko bigafata amasekondi 20 kugira ngo intambara imwice. So for me I was like nibishoboka we invest so much time all we need is peace so nabivuze kubera abantu buje babambaza kutikora mu bintu by'amahoro by'ikina ariko tudafite a clean environment a safe environment then nani mpamvu zo kugera inzozi because inzozi zazitera hese imishinga yacu ni nk'abana nabo tuba tubyaye. Yes. Ubona imikino ukina uyuhimba y'abantu babireba feedback cyangwa se bikugarukira ubona koko bigira uruhare mu guhindura imyumvire y'abantu urugero igira cyane ngubu dufite tour mu gihugu cyose turi kuganira ku ihohoterwa ry'umwana w'umukobwa so mu mukino twitse Imungu hari umwana w'umukobwa afite imyaka 15 uyu munsi twakiniye Karongi ariko ejo bundi atwari Nyagatare haje abana 7,000 njyewe nibwo namenye ni we need to do more we are not doing enough kuko bonaga abana bari kuko umwana yari atwite kandi hariho n'undi mwana barwaye ihahamuka kubera mwarimu wabo wirwo yikoze marayika ku ishuri bubaha cyane ujya mu rugo agakora coaching n'iki niwe abantu bose banza kumva ariko now time comes wa mwana babuze utakivuga uri muri koma agatunga urutoke wa mu mwarimu. So the conversation around this kuko niki twashakaga twebwe intego yacu yo gucreatinga channel tukavuga tuti wa mwana w'umukobwa we niba mama we cyangwa papa wawe udashobora kubabwira iki gikorwa cyangwa ibi bintu byakubayeho hari ubundi buryo kubera hariho abantu bitwa ngo ni izu babafasha amafamire no mu mashuri abegereye ahantu hose ari abana kugira ngo abana babagane babwire bya bintu ariko abana baratinya kuko niyabibwiranye na kuko nyina nawe aratinya kubibwira se ewana it's a whole abana bacu bakura bari bafite ihungabana mu mutwe none ugasa gutinya afite ihungabana mu mutwe aratinya kandi afite trauma so agakora afite igisebe muri we bikanagira ingaruka kuri amasomo ye kumwigire none ajya muri za secondaire akabona na bya biyobyabwenge bituma yibagirwa cya gisebe yikoreye akajya mu yindi si imeze ukuntu akibera iyo ngiyo none akaba addicted to that kandi bimwica kurushaho. Abo bana 7,000 baze se ntago mushobora gutekereza ko wenda baza kubera ko hari ibintu by'ibirori biraho baje kureba gusa ariko umenya koko bakuyemo isomo washakaga gutanga abandi impamvu tubimenya bazi icyo baje kureba tubaha path ukora sensitization mu mashuri abayobozi dukora n'abayobozi n'amashuri bose n'abarimu baje kureba ibyo ari byo so isomo bakuramo ni ukuvuga guti icyo njye nifuza nuko yakuramo avuga ati umunsi mwarimu ngiye yankozeho nzagenda mbwira uriya muntu kandi na mwarimu nawe yamenye ngo hari umurengeje ubushobozi nankoraho nzamurega ntabwo wabaho nta muntu utinya so nibura at least they know anything happens hari igisigara mu mutwe we ko hari abandi bashaka kubwira kandi noneho bakamenya ngo niba byaranakubayeho nuri wenyine we are together buryo turikije igisebe ushobora ubona n'ibindi bisebe cyangwa se iyo watuye ikintu runaka kikubangamiye uhitume ugira famille yindi. Amazina ukunda kwita imikino yawe aratangaje aranihariye cyane arimo ubuhanzi bwinshi cyane ubikurahe kurehe inganzo mukuri
ujya kubona ukabona biraje nk'ubwo amashyiga ya Sebutsi twanakubwiye aho yavuye Generation 25 nta kindi nakumva cyasobanuriye umukino Generation 25 atari Generation 25 kuko ihita it's direct it's G25 kandi ifitemo uruswaguswaga ukuntu bijyanye nabo nyine n'igihe cyabo today it's contemporary ubwo ugiye kavutamo ibinyarwanda ijambo generation mu Kinyarwanda ni ijambo nyabaki ntago nanze Ikinyarwanda ariko mwamfasha simbizi ariko urubyiruko ubushaka n'ibintu bibakurura ni yihe language bafite nahe mazina bakoresha kuko bafite amakode bafite codes iyo bumvishe hano bavuga nta nubwo umenye ibintu barimo kuvuga so nanjye mashakisha uburyo nagerageza kujya kuri page imwe nabo tukavugana so iyo ni imwe so indi barriere za Maria urumvikana Maria yakabaye wa mukobwa wakabaye utoneshwa umeze nka Bikira Maria ariko akagera barriere so ni nko kuvuga inzitizi za Maria ariko numvaga barriere mu bihumbi 2001 aho ngaho na kabiri barriere ryari ijambo kiri hafi y'Abanyarwanda it had some strength it had some punch in it so barriere za Maria byarutaga inzitizi za Maria so none undi mukino ngewe wanshimishije na titire yawo ni umukino ujyanye witwa Bridge of Roses kuvuga ngo rose amaroza abiri n'abana b'abakobwa umwana umwe umukobwa igihe cy'intambara yari afite imyaka 10 yitwaga Grace yari afite imyaka 10 noneho afite nyirakuru wahoraga mwigisha ibintu bijyanye n'amacakubiri ariko afite imyaka 10 igihe bakungaga bajya Kongo abona umugore uri murapfa none wa mugore aramubwira ati vayo utwara akakana nubaho nawazabaho none abwira nyirakuru ati ngiye gufata kari akana ati kari akana kareke ni inyenzi akakana kagakobwa byitwa ngo bari abahutu aba n'abatutsi icyo gihe yanga kubyumva aravuga ati ase uramwana ko ari uruhinja ni inyenzi gute ni iki barimo kungi so she went through this she fought her family kugira ngo akureyo wa mwana aragenda aramwirerera nyina arapfa aramwira akura ameze nka nyina nyuma aza kumubaza nyina se mama ninde ariko impamvu nabise roses nge nabonaga ari two roses ariko waza bridging communities so ukavuga ngo buri mudugudu ugize mu rose nka Grace ukagera Grace n'uyu mudugudu ukagera na Vanessa na gutya ukaba connect bihita biba bakagenda baba nk'ikiraro ikiraro cy'amaroza yego ni namaroza ikiraro the bridge of roses kandi ubwo njyewe ndimo gusoma stories zabo titire mu buzima bwanjye nizo zibanza kuza mbere yuko nandika n'umukino so the title comes first hari n'igihe ushobora kugira titire wenda ukaza kumenya kuba wa developing nyuma wakwandika titire imeze nk'ikaramu y'umukino titire iba iri mu murongo yes kugeza uyu munsi wenda turi kugana ku musozo utwite nuvuga ufite umwana nwite nzamwita izina runaka kandi ataranavuka yego cyangwa ukaba ufite izina ariko ushaka ari akazina kaguha ariko ukumva you want to name that yego uyu munsi ni yihe mikino mu mikino myinshi wahimbye iyo wanditse iyo watoje ariko hari umukino ugushimisha uyu munsi wumva usubiramo ugahora wumva uhora namubwira umukino udushimisha hano ni umukino umaze kujya gutembera ahantu henshi muri munsi hose ni umukino witwa Africa's Hope njyewe Africa's Hope ryari irindi shuri ni umukino twakoze nyuma y'imyaka 10 ya genocide twakoze muri stade twara abakinnyi 1000 ariko uwo mukino witwa Africa's Hope njyewe yari turning point yo gutangira kwandika gushakisha ubundi buryo bwo kwandika ibintu bijyanye n'amateka y'u Rwanda nasanze ibintu nize mu mashuri ntago bima technique zihagije zo gukina mu Rwanda by'Abanyarwanda bihindura amateka yacu ibintu bya fiction ibintu biri performance no it was not about soul so twebwe uwo mukino twashakishije methodology yacu tushakisha nuko washakisha injyana yawe avuga okay ni injyana za Shakespeare ziraho naza ariko Abanyarwanda reka dutengeye yes kugeza n'uyu munsi dufite workshop yacu y'umwihariko nka mashirika ya workshop ikuzana mu mwanya wo kuvuga ngo iyi story imeze gute iyi story ni impano iyi story ni ya Grace iyi story ngiye kuyisigasira nyiha agaciro that story must come from a place so tugakoresha abantu iyo story cyangwa iyo nkuru y'amateka yacu ikagomba guturuka ahantu runaka mu mutima wacu mbere yuko tuyisohora so how do we do that so nago bitabo bikwigisha ibi bintu so twebwe uwo mukino barabitwigishije ko niyo zo technique twashakishaga umukino uyu munsi y'uwibutse wumva
ari igikorwa cyiza kimwe mu byo wakoze kishimishije? Ni Africa's Hope, ni Africa's Hope kuko niyo yatubereye nka backdrop, niyo yatubereye ni nka ya farde. Iyo dufite buri mukino tujya gukina kuri genocide tujya muri ya farde Africa's Hope ikaduha techniques, so yaduhaye methodology. Yes, yadufunguriye n'umwimerere wacu nk'abanyarwanda bavuga inkuru yabo. Exactly, that is the point I think. Ariko izindi ayandi amashiga yasebutse twabrabara ibyo byose byari fiction, byari ibintu nize mu mashuri, ariko that so ni nkaho nakoze PhD twa Africa's Hope. Yes, yego. Mu mwaka ushize wahawe igihembo, ni ibintu yego byagiye bigarukwaho, ariko ni kimwe mu bihembo bikomeye muri kariyeri yawe. Ukimenya ko urimo wabaye nomine, wumvise umeze gute? Singiye kubeshya narikanze kuko nje ntabwo ibintu bimenyereye ibintu ngibi rwose. Njyewe uko ne am a very low profile person, so nagiye kubona mbona inkuru iri muri za New York zahenda vuga ibi niki, kandi byabaye turimo kujya gukina Africa's Hope muri Poland. Tucyagera gutya mujya kubona abantu links kuri WhatsApp iruzuye icanye umuriro, ama email ibintu byacitse bikarabaye ibi ni ibiki. So ikira gihembo umwaka ushize wari utangaje cyane. So ikira gihembo cya McNulty Prize ni nkaho uba urimo kwirukanga utaza aho ujya ari kugerageza, ariko wumva ari ahantu ujya ari hazima, noneho hakaza abantu bumva ibyo ukora ari byo bakaguha amashyi. So it was like an applause from the world that girl keep going. Byanteye imbaraga, bintera umurava, ahubwo bintera n'ikibazo cyo kuvuga ngo what next, we have to work. Urumva, so bituma ngomba gukanguka gutangira ngakora cyane. Ariko byanteye ikintu kuko icyo gihe na mama wanjye yari tabye Imana mu kwa gatandatu, bimenya mu kwa karindwi. So urumva niyo muntu wakabaye wa mbere nabwira. So nawe uhari, ariko ndabwo ibyo byose ari kubibona, ari aho ari rishimye. So hari mixed emotions. Narariraga, ngaseka, nkabona za felicitation, nkaguma ndaho ndiko byanchanze. Yes. Igihembo cya Aspen Institute kugira ngo tubibwire n'abatari babizi. Hanyuma turi kugana ku musozo w'ikiganiro, ariko nkuko n'ubundi twagarutse ku bintu byinshi cyane byo muri gutegura kuri G25 cyangwa umukino wo kwibuka ku nshuro ya 25. Hari ubutumwa ufitiye cyane urubyiruko kuko ari rwo wibanzeho kuri iki gikorwa cyo kwibuka, ariko n'urugendo rw'u Rwanda mu myaka 25 n'ubuhi tugana ku musozo. Ubutumwa nje naho urubyiruko no kubabwira ngo inzitizi twiyumvamo nitwe ubushobozi kugira ngo izo nzitizi tuzikureho, ubushobozi buri mu maboko yacu. So arigiye nk'urubyiruko rutera imbere rufite inzozi runaka rukumva naho rukiganye, but whatever, tomorrow is in our hands. Noneho reka twicare twebwe nk'urubyiruko tuvuge tuti igishushanyo cy'ejo hazaza dushaka ni ikihe, what is the tomorrow we want, kuko at the end of the day it is about you and yourself. So twishakemo izo ngufu, ariko izo cyane cyane ibintu byitwa ngo ni inzitizi twe kubiha umwanya mwinshi, ahubwo tubihe twihimbaraga ibisubizo by'ibibazo bihari. Exactly, because the answer is in you. You hold the answer, because nkuko nari nakubwiye, you're created as a masterpiece, and then your strength should anchor on that. Yes. Murakoze cyane. Murakoze namwe. Yego, murakoze kandi kutwakira, tuzaza kureba G25. Kabisa turatumiwe. It will be very nice production by the way. Yego. Mwakoze rero namwe gukurikira ikiganiro The Interview twagiranye na Hope Azeda, mwumvise byinshi bitandukanye by'umwihariko ku mukino ari gutegura mu gihe cyo kwibuka ku nshuro ya 25 Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Turabararikira n'ubundi gukomeza kunogerwa na gahunda zacu. Nitwa Mahoro Claudine.